Yes, reka mfatuna umwanya nongere nshimire mwe mwese mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates mbonana no komeza kwifuriza umugoroba mwiza ndetse n'inangiro nziza za weekend cyane ko abenshi batangiye kwinjira muri weekend gira nkuko maje kwimenyera iyi ni Rwanda Updates nyina tubageza amakuru atandukanye amakuru abagenda cicikana hirya no hino amakuru abagenda yandikwa n'ibinyamakuru bitandukanye amakuru abagenda cicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ariko nkuko mu maje kwimenyera twe twibanda no mu gihugu cy'u Rwanda haba muri politique muri showbiz ubumenyi imyidagaduro n'andi menshi batandukanye ariko kandi ya makuru yo kuri kandi ya makuru azira ibihuha ndagira ngo rero tugaruke kuri ino nkuru inkuru rwose kuri ubu ngubu mbona ikomeje kugenda ituma benshi bacika ururondogoro ku mbuga nkoranyambaga akaba ari inkuru ivuga ko rero uyu mugabo Ishimwe Clément kuri ubu ngubu ari gushinjwa kuba yarasambagije umugore w'umusirikare nubwo we abihakana akavuga ko ari inyandiko mimbano zakozwe ni mu gihe ibingi yabivuga nyuma yaho umuntu akoresheje sheke yasinywe mu mukono we akajya kubikuza akayabo ka miliyoni ebyiri z'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda akaba avuga ko rero ari inyandiko mimbano bakoresheje nyamara abayabikuje bakavuga ko bamufashe asambanya umugore w'umusirikare bityo rero akabemerera zino miliyoni ebyiri nk'ikiguzi cyo kugira ngo batamushyira hanze agaseba by'umwihariko nk'umuntu w'umustari umuntu uzwi n'abantu benshi akari muri urwo rwego bo bavuga ko yayabahayemo nubwo kuri ubu ngubu byamaje gufata indi ntera ndetse byamaje kugera mu rukiko reka twihuse ku buryo burambuye turebe ino nkuru yacu yose uko yakabaye ariko kandi nimba uri mushya ukora subscribe hano kuri Rwanda Update mu rwego rwo kugira ngo ugikomeze ubane natwe mu nkuru n'ibiganiro byinshi tuba tunyana tubagezaho yamakuru yihuse kandi yamakuru mwa mutasanga ahandi ku buryo burambuye reka turebe ino nkuru yacu gatanu kuri gatanu. Urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge kuri ubu ngubu ruri kuburanisha urubanza rw'umukobwa ukekwaho kwiba Ishimwe Clément uyobora inzu itunganya umuziki hano mu gihugu cy'u Rwanda Kina Music ndetse akaba ari na lebo yabo amafaranga agera kuri miliyoni ebyiri z'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda. Ni kuri uyu wa gatatu tariki 25 Nzeri 2019 nibwo uyu mukobwa witwa Mukeshimana Honorine yagaragaye imbere y'urukiko aburana ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo imbere y'urukiko. Mu iburanisha Ishimwe Clément ntiyigeze agaragara ndetse n'umwunganizi we umuhagarariye nawe ntiyigeze ahagaragara. Mukeshimana nawe yari iburaniye ndetse icyo gihe akaba yarahanganye n'ubushinjacyaha. Umushinjacyaha yamusabiye gufungwa by'agateganyo kubera icyaha akekwaho cyo gukoresha inyandiko mimbano yo kwiba uyu munyamuziki Kina Music ndetse akaba ari n'umugabo wa Knowless Butera Knowless ndetse akaba yaranavuze ko tariki 30/2019 aribwo uyu Ishimwe Clément yatanze ikirego ashinja uyu mukobwa Mukeshimana kumwiba agatabo ka banki kanditse kuri studio ya Kina Music bityo rero ngo akifashisha sheke imwe ndetse ngo agakoresha n'umukono bijya gusa rwose n'uyu Clément akiba akayabo ka miliyoni 1,925,000 by'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda. Yakomeje avuga ko kandi abazwa imbere y'ubushinjacyaha yemeye ko sheke yari yanditseho amazina ye kandi ko Ishimwe Clément akavuga ko atigeze asinyaho. Uyu nuvuga ko Ishimwe Clément uyu mugabo wa Butera Knowless we yahakanye ko iyi sheke atigeze ayisinyaho na gatoya ariko kandi uyu mukobwa we akaba avuga ko umukono neza ari uyu mugabo wa Knowless Ishimwe Clément mumbabarire nago ari Butera Knowless Ishimwe Clément mu gihe kandi Ishimwe Clément avuga ko atigeze ayisinyaho na gato ngo kandi mwibazwa uyu mukobwa akaba yaravuze ko yagiye kubikuza aya mafaranga atumwe n'abagabo b'abasirikare batatu. Uyu mukobwa kandi mu bushinjacyaha yavuze ko ngo ubwo bamuhereza agasheke bamubwiye ko Ishimwe yafashwe asambana n'umugore w'umusirikare ukorana n'aba ngaba n'abantu basirikare batatu bityo rero ngo akabasaba kumugirira ibanga hanyuma akabasinyira ino sheke ingana n'akayabo ka miliyoni ebyiri. Nuvuga ngo uko mbona bishatse kuvuga ni ukuvuga ko uyu mugabo wa Butera Knowless yasambanyije uno mugore w'umusirikare hanyuma abemerera zino miliyoni eshatu kugira zino miliyoni ebyiri mu bare kugira ngo batazamutanga niko rero gusinya ino sheke. Ariko nanone hakibazwa ikibazo impamvu batumye uyu Mukeshimana bo nibigireho mu gihe yamaje kubasinyira sheke. Reka dukomeze twumve ibijyanye n'inkuru yacu yose uko yakabaye. Umushinjacyaha akaba yamusabiye uyu mukobwa kuba afunze by'agateganyo kugira ngo adatoroka ubutabera cyangwa se ngo agerageze kuba yahisha ibimenyetso. Ni mu gihe kandi uyu mukobwa we abihakana yivuye inyuma akavuga ko kandi yabarekuwe by'agateganyo. Yiregura Mukeshimana mu magambo ye akaba yagize ati nari ndi ku Ruyenzi aho sanswe nuye ati Ndahiro Eric basanzwe baziranye
n'uyu nguyu Ishimwe Clément abaramamagaye arambira ati twafashe Ishimwe Clément umugabo wa Butera Knowless asambana n'umugore w'umusirikare bakorana bityo rero akaba yanze akaba yashatse kwanga kuduhereza amafaranga tumubwiye ko tumushyira hanze atwemerera kudusinyira sheke ya miliyoni 2 yakomeje avuga ko kandi ngo bamusabye ko yajya kubikuza iyi sheke hanyuma nawe ngo akiboneraho udufaranga duke cyane ko rero nawe akomeza atangaza ko nta kazi yari afite yabisamiye hejuru icyo gihe kandi ngo nagiye kuri banki ndayabikuza yose uko yakabaye uko ari miliyoni 2 ndangije nyashyira aba basirikare uko ari 3 bamerezaho ibihumbi 7 by'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda atakukanya mita nitahira njya kwita ku mwana wanjye akaba uno mukobwa yasabye urukiko ko ko bareba neza ndetse ngo bakaba bamufasha rwose bakareba nimba iyi nyandiko atari mimbano kuko we ngo yizeye neza ko ijana ku ijana uyu mukono ari wa Ishimwe Clément cyane ko we yaherejwe ino sheke isinye neza we ngo icyo yakoze ni ukujya kubikuza aya mafaranga ntango hanyuma rero ngo na mukono mimirango na mukono we yigeze asinya ndetse ngo banareba neza ko cyane ko ngo ariho imikono ibiri w'uyu nguyu ndetse n'uwa Ishimwe Clément bigaragaza ko mu byukuri nta ari imikono ibiri idafite aho ihuriye akomeza avuga ati rero ngiyewe icyo nakoze kwari ukubikuza sheke ariko nta nyandiko mimbano nimwe nigeze nkora ndetse na niyo nigeze nkoresha ati icyo nabasaba nuko mwakomeza gukora iperereza ryanyu neza mukabireba kuko imikono ibiri irahari nge nago umukono wanjye usa n'uwa Ishimwe Clément yakomeje kandi anavuga ko urukiko rwamurekura kuko ngo afite umwana ukiri mutoya ndetse ngo uwo mwana we afite ikibazo cy'uko yahiye ndetse ngo ararwaye cyane bikomeye kandi ngo bite kuri we ngo bimuteye n'ubwoba cyane ko kuri ubu ngubu ngo ataza aho umwana we aherereye kuri ubu ngubu cyane ko amazi iminsi afunzwe bityo rero ngo bamufasha bakaba bamurekuye akajya kwita ku mwana we urwaye bikomeye cyane kandi akomeza navuga ko ngo aramutse arekuwe yahita yirukira kwita ku buzima bw'umwana we cyane ko kuri ubu ngubu aricyo kuri ubu ngubu kimushishikaje kuruta ibindi byose umucamanza nyuma yo kumva impande zombi yaba ku ruhande rw'umushinjacyaha ndetse n'uyu mukobwa akaba yavuze ko umwanzuro w'urukiko uzasomwa ku itariki ya mbere ukwakira 2019 n'icyenda ngira ngo rero Ishimwe Clément uyu nguyu akaba ari umugabo wa Butera Knowless murimo mu buramu bona ku mafoto atandukanye akaba asanzwe rero akora umuziki hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse yanahagarariye Norebo ya Kina Music ndetse n'inzu itunganya umuziki ya Kina Music ngira ngo uyu nguyu muramuzi bikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda kuri ubu ngubu rero nta wamenya nimba ya makuru koko ariyo yarasambanyije uno mugore w'umusirikare cyane ko ibingibi bikiri mu iperereza ndetse n'urubanza rugikomeje ariko kandi ngira ngo nkuko mubyiyumvira bakaba bikabivugwa ko icyo akurikiranyweho ariko yasambanyije uno mugore w'umusirikare hanyuma bakaza kumufata ndetse akemera no gusinya ino sheke nta wamenya rero nimba wenda yabonye bigeze hanze nubundi cyo arwaniraga kitagezweho akahitamo nyine kuba yashora urubanza cyangwa se koko baramuhimbiye barakoze umukono mimbano bagasinya sheke kugira ngo bamwibe amafaranga ibyo byose nawe wabimenya turakomeza dukurikirane tumenye ese mu byukuri niki cyaba kihishe inyuma y'ibi bintu byamaje kugera kuri ubu ngubu ku yindi ntera ngira ngo murabyumva ko byageze mu rukiko asigaye na hanyuma ugenda mudureza ibitekerezo byanyu bitandukanye mukanda like subscribe hanyuma ndagaruka mu kanya gato cyane dukomeza n'andi makuru menshi abatandukanye by'umwihariko makuru abagenda acicikana hano mu gihugu cy'u Rwanda nk'ibisanzwe mukomeze mugire ibihe byiza kandi turabakunda cyane ni Rwanda Update nk'ibisanzwe umugoroba mwiza.